Uyu munsi ngiye guhanura ibintu bizaba ku itariki 25. Abarundi benshi bategereje kurobanura umwungeri urongora igihugu. Ngiye guhanura ibizaba mu gitondo, ibizaba nimugoroba, ibizaba mu ijoro bukeye kubandanyiriza ko. Ngira ngo rero umuntu ukunda buvugishwa cyangwa se ubuhanuzi, Mbabazi TV gatatu nguhaye ikaze tugire ko ukande saboni cyangwa se subscribe. Nibwo Uburundi bugiye kwinjira kuri uyu munsi 25 avamedi. Uburundi buzaba burimo ibice bibiri, ariko apremedi bishyira nka saa 9 buzaba burimo nk'ibice bine bifatika, ariko hazajyamo nk'ibindi bice nka bitatu bibe 7 bidafatika. Ibyo bitatu ntibifatika, ariko nanone n'impanura cyangwa se n'imvugishwa cyangwa se n'inguha ubutumwa, ntumve ko ari inyandiko ngiye kugusomera yanditse cyangwa se iteguye, ahubwo nuko tugomba kubarira abantu cyangwa se tugomba kubwira abantu ngo mutegereze ibi, mwiringire ibi, ibi nibyo bizaba. Bityo rero munyemerere senge nindangiza mbahe message, ubundi ufite agakaramu yandike, ufite recording, ukora download nawe ayikore. Donc umuntu wese abe mu mwanya, kuko udashobora kujya Getsemani ngo ayage n'Imana, tukagirirwa ubuntu bw'icyo yatubwira, natwe turakikubwira. Kuko kuva ibi byatangura twagiye dutambutsa message, ariko giye nashyizeho umutima n'umwanya wo kubisengera, mbaza Imana, nereka Kristo, mbaza nongorera, vuga ngo Mwami Yesu ko wimitse kandi ukaba waratoranyije kandi ukampagurutsa kandi ukampa ubushobozi, ese hano harajyamo abami babiri mu gihugu kimwe? Amakuru ijuru ryampaye niyo mbazaniye. Reka dusenge. Mwami Yesu, turagushimiye Data wa twese, turagushimiye Mwuka Wera, mu butatu butagatifu icyubahiro ni cyawe. Dutangiye ivuga butumwa, ntihabe twe, ntihaba kakanwa, ahubwo Mwami ishyaka ryawe riranguruke, ibyo ugomba n'ibyo ushima bibeho. Dutanguye tunashoje, tangurane natwe mu izina Yesu Kristo, tubere Arufu tubere Omega. Uteze ugutwi umuhe kuragwa Kanani, kandi ntahone hamwe n'abandi, ahubwo Mwami igihugu ubwo kigiye kuba gicikagurikamo ibi bice wahoze umpishurira, twebwe tube kuri kote yawe. Turagushimiye rero ko ubiroranyije ubitondetse, ibyo ugomba n'ibyo ushima bibeho none n'iteka ryose. Amen. Nari nkibivuga Uburundi buzaba bucikaguritsemo ibice byinshi. Nyerekwa nagize avamedi bizaba ari 2, ikigoroba bizaba ari 7, buzajya gucya bigeze mu bice 10. Havuzwe Reveriyane ndi kuri yo, havugwa Ndayishimiye nk'ibice 2, ariko Imana yarambwiye ngo si ibyo gusa, ubwira Abarundi ngo si ibyo gusa, hari n'ibindi bice byinshi Abarundi bagiye gucikagurikamo ibyo bice nk'umugati. Igihe turi kwigaburo, abakunda gusangira kwera murabizi, bafata umugati bakagira kuno dupande twishi tukawugabangana. Imana yarambwiye ngo ako nakajagari izazimya mu minsi 3. Umunsi wa mbere wa 25, umunsi wa 26, umunsi wa 27, umunsi wa 28, uwa 29, aka kajagari Imana izakazimya. Imana yarambwiye ngo mbwira Abarundi ngo ingabo zitegerereje muri Uvira, 20 yagiye guharura inzira cyangwa se agiye gushaka inzira yo kumenya ibizatangazwa, kugira ngo Red Tabara, Efreni n'abandi barwanya Uburundi cyangwa se badashyigikiye Evariste Ndayishimiye babone uko binjira mu ntambara cyangwa se mu ngwano. Bategereje ko abahawe ibiturire, kuko Imana yarabimbwiye ngo harimo muri CNDD-FDD bariye ibiturire, bagomba kurwana iyi ntambara bagashyigikira.
bamara gushyigikirwa bagera ku butegetsi, bagayobora neza Uburundi, bakabana neza n'abakongomani ndetse n'abanyarwanda. Abo bantu rero bahawe inkunga bari gushyigikirwa barimo. Uwitwa Pasiteri Denise Bucumi ari ku isonga. Ni umumama utavuga, ni umumama w'umurokore utagaragara cyane mu mbuga ngurukanabumenyi. Ngira ngo buno mu bantu bari kumwe na Reveriya, nayo ni amabanga Mwuka Wera yampishuriye, hatagira umuntu ugira ngo nibyo ndi gusoma mu ikayi cyangwa mu rupapuro. Oya, mbimaranye iminsi irenze nk'ine mbisiguza, mbisobanuza, mpeze mbitangarize ba nyene byo. Uyu munsi rero naje kubitangamo urutonde. Njyewe ndi General Prophete Martin. Ngira ngo turasanganwe muranzi, ibyo nahanuye byose by'ibimenyetso byarasohoye. Buno mushigaje kubona ikintu kimwe navuga Imana nacyo yambariye, koko Imana yenda ndaza kugaruka naho. Imana yampishuriye ko Sebarundi bamusezera mu musezere, abamukunda mwaramukunze, nabo yafasha agasava, nabo yatwenza agasava, orere yakinagaho abantu bayemera agasava, ariko Sebarundi ukuboko kwe marayika yarakuzamuye, yarabasezeye bayi bayi, cyangwa se Haruna kumwe bavuga nyine mu Kirundi. Ntabwo ari mu bakinyi bagomba gukomeza, ari mu bakinyi bahawe rouge cyangwa se umutuku. Kandi ibyo nimbivuga bivuga mbikuye ku Mana Data. Gesi aha ni mu rusengero, ni kuri Karutari. Nabwo igihugu cy'i Burundi ari views turi kurondera, nta nubwo ari abantu turi kudraga kugira ngo tugume dushyushye urugamba. Iyi si match ndimo, Bibiliya ivuze ngo hazabonisha n'uvuga ngo iravuze itavuze. Ntabwo rero narasomye uko shoboye muri siyansi z'umwuka, yenda muri siyansi zimeniho ntawe usoma ngo bigaragare, ariko muri siyansi z'umwuka barimo basoma, Imana ikabashyigikira. Ndetse nkiri muri iryo hishurirwa n'ubwo buhanuzi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika agiye kuzaba imyiyerekano karundura ikomeye ku rwego rwo hejuru. Ngira ngo muri Amerika hagiye guturika bombe nakita y'umujinya wagakura n'uburakare ku rwego mpuzamahanga. Abari muri Amerika mu byitegure, n'ibitaba muzanyandikire mumbwire ngo ko bitabaye. Kandi biraba muri uyu mwaka, mu gice cy'umwaka, mu gice cy'umwaka n'amezi 6. Reka dusipoze muhere muri aya mezi ari imbere, ntabwo bizaba mu mpera, ni muri uyu mwaka, ariko muri aya mezi ari hagati ajya kwegera mu gice cy'umwaka cy'amezi ya mbere. Ibyo nabyo biraba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni ikimenyetso Imana yamaye, ariko icyo sinakeretswe mu Burundi, bwo kugira ngo abarundi bamenye ko Imana ari yo kwizerwa cyangwa se no kwiringirwa. Muri Amerika rero Imana yahashumurije abadayimoni bagiye kuzakora amabara induru zikavuga. Marayika rero yarambwiye ngo bagiye kuzarobanura, bajya impaka, n'ibinagorana umunsi bawimure, bajya izindi mpaka, hazaba impari, hazaba injyane. Marayika arambwira ngo uburozi buzakora buzanyuranwamo nka defire uburozi. Marayika arambwira ngo hano abari mu mpimba bamwe bazarekurwa. Marayika arambwira ngo hano hari gutegurwa kudeta, hari gutegurwa urupfu, hari gutegurwa guhunga, hari gutegurwa kwica, hari gutegurwa gukiza. Uwiteka azana igihugu akinyereka, nk'uko waba uri mu musozi hejuru kureba ikiyaya hasi, ariko nk'umukameramani akajya azuminga kwegereza ku buryo ibintu bireba neza. Imana rero irambwira ngo intara 14 zazo ari 18, ubu ni 14, niba atari 16, zose zirahagarariwe, ariko nta kandida uhari, nta n'umukandida uzemerwa. Hazabaho injyane, dayimoni zahagarara mu mitwe y'abanyepolitike. Bamwe bavuge ngo atari neva ntibiza koroha, atari reveriye ntibiza koroha, atari ndabirabe ntibiza koroha. Donc
aba intumwa zitandukanye. Uwiteka arambarira ngo intumwa zitandukanye ku rwego rw'uko umuntu wese bunagomba kuba yireba mugenzi akamubonamo umwanzi. Marayika arambwira ngo bamwe babuze aho bafata, bamwe bari kureba gushyigikira Ntuza Reveriyani bikabananira. Marayika arambwira ngo abandi bakareba gushyigikira Neva bikabananira, abandi bakavuga ngo yaba hari haje Godfrey Niyombare nabwo bikananirana, abandi bakavuga ngo Prime Niyongabo nabwo bikananirana, abandi bakavuga Ndakugarika bikananirana, abandi bakavuga ko Bunyoni agiye kurekurwa akaza akabandanya isezerano Imana yamuhaye, abandi bakavuga ko Agatorwasa abonye akajyo keza ko kugaruka mu kibuga. Imana yambwiye ngo gucakakurikamo k'uyu mugati ari wo Burundi. Marayika yarambwiye ngo Imana ibyo byose muri ya minsi 3 niho yambwiye ngo bizaba kavuyo, ariko nyuma y'iyo minsi 3 urumva ko muri uku kwa mbere Imana ibahishiye byinshi. Imana izatangira guhuza wa mugati, kandi Imana izatangira gukuramo inanda, nkongwa, ikiryi, icyoni, ibiheri, ibinyabwoya, inzoka, imbeba, amasiha mu gihugu. Uko Imana yarambwiye ngo igihugu cyaratewe, kuko Marayika yarambwiye ngo abadayimoni bavuye Somalia. Marayika arambwira ngo hari abavuye Sudani, abazimu, abadayimoni baje gusambura, baje gusenya. Marayika arambwira ngo hari n'abavuye muri Aziya, mu Barabu, baje nabo gusenya igihugu cy'u Burundi. Marayika arambwira ngo Shitani bamushikaniye ibihera byinshi, Abeliminati, Abafirimaso, Abatikristo, kandi benshi babikoze bari muri Amerika. Mu bihugu hari ibihugu byinshi nagiye mbona, ariko igihugu cy'u Burundi hari abantu bagitanzemo ikimazi, baba perezida bakibetinze kugira ngo hapfe benshi, bishwe n'ubukene, bishwe n'intambara, politike yaho ntigera ikunda. Hari abadimoni bashinzwe gusambura, hari abadimoni bashinzwe kubaka, bashinzwe gusenya ibyubatse. Marayika arambwira rero ngo imihanda yose, abantu abapfumu baterekera muri perezidanse cyangwa se abanyamasengesho basenga basengera abaperezida, mwibuke ko bivanye n'umwami ukorera, aba bapfumu bafite ubushobozi bwo kuvuga ngo iki gihugu cyawe washikanye ibi n'ibi, watuzaniye umwero wacyo, utuzanira indimo yacyo ndetse n'ibyororwa muri cyo. Aba bapfumu baha ibintu byo mu mazi biva muri icyo gihugu, bakabaha ibiterwa cyangwa ibimera, bakabaha ibyororwa, bakajya kubitambaho ibitambo kugira ngo igihugu ngo bagiheshe amahoro. Cyangwa abanyamasengesho nabo bakavuga ngo muzana amahera, idarapo, igihugu bakagihesha amahoro. Murabizi abagiriwe ubuntu bwo kujya gusenga muri perezidanse, ibyo twagiye tubibona kenshi, nubwo yenda atari umwanya wo kwigisha ngo uko basengera igihugu, perezida gupfukamye imbere uko wamusengera. Ibyo rero hari abantu benshi bafashe imikoshi y'iwabo barayiterera Uburundi. Imana yambwiye rero ngo niyo mpamvu hagomba kuvamo ibyo nakita abo badayimoni bose bagasubira mu byerekezo bazananye. Hano ndayigisha cyane cyangwa se mvuge cyane iby'impwemu, byumvwa nabi impwemu, ubundi ijuru ritabare. Ariko navuga ngo muri mu mezi ya nyuma 3 Imana yababwiye, ukwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu. Ukwa mbere kurimo ibiri bube bigaragara n'amaso yanyu mukayabona, harimo abagiye gupfa, bagiye gufungwa n'abagiye gufungurwa. Ukwa kabiri kurimo abagomba kugaragara ko ari abizigirwa n'abagomba kutagaragara ko ari abizigirwa. Mu kwa gatatu harimo kwimika, kandi mu kuri no mu mwuka. Marayika rero yarambwiye ngo hari ibitero byinshi, cyangwa se umugambi muremure, cyangwa se umugambi wagutse munini w'abagomba kwivugana Evariste Ndayishimiye.
harya urugo rwe afite abamucungera, urugo rwe afite abamucungera, ariko uru rugo n'ubundi Bibiliya iravuga ngo mu nzira zirenga 1000 irahanyura ikica cyangwa igakiza. Navuga rero ngo ndayishimiye amagara ye yagabuye mu buryo bw'ubupfapfa n'ubujiji ndetse n'umutambukanyi wiwe. Ntabwo iyi ntambara Everest ndayishimiye yayitsinda, ahubwo je Mareka arampamirije arambwira ngo intambara yamutsinze byarangiye. Sebarundi navuga ngo yamaze guhabwa igihano cyangwa gukaterwa igihano kibigomba kumushikira, kibigomba kumubako. Buno navuga ngo agiye kwinjira mu bihano, ubutabera muzi ko bubaho, bagakubita umuntu intahe mu gahanga. Navuga ngo ibihano byose, amakosa yose, ijuru rimaze iminsi yegeranya ibimenyetso, yegeranya amakuru. Navuga ngo Sebarundi mu mpera z'ukwa mbere, mu ntangiriro z'ukwa kabiri bazamusomera, ariko ntabwo bazamusomera nk'uko abisi basoma. Ijuru abamarayika bazamusomera yatangiye guhonjaho no kujyaho, ibyo yahanuwe ntiyumve, ibyo yabwiwe ntiyumve, ibyo yagiyemo ahubutse. Ubwishigishi yararusoma, Nyabarongo yicwa uyizaniye. Mpamya ko rero uhereye muri iyo minsi n'ayo mezi ndondaguye ngaha, azahanirwa ibibi byose yakoreshejwe na Shetani, nawe ubwe rero akabiha umwanya. Harimo umuntu uhita uvuga ngo ese mupfiki, nta kintu upfa na Everest ndayishimiye, nta nicyo tuzigera dupfa tunahuye. Namubwira ngo bonjour, yasanga nta nzigo nta nzika, turapfiki, nta ndongoye, ntazigera ndongora, sinzamurongora, sinzigera murongora. Ni message Imana yampaye, iyi mpakuri nkuru nziza ndamuhanura, bimwe arabyumva ibindi ntiyabyumva. Iyi mpakuri Bunyoni ndamuhanura, bimwe arabyumva ibindi ntiyabyumva. Mpanura Sendidede yose barabyumva ibindi ntibabyumva, kugeza ubwo buno bibashikanye ngaha. Rero navuga ngo mwinjiye mu kaga, navuga ngo muzajya mwumva Igitega bari kurira, mukumva n'Ingozi bari kurira, mukumva hano bahita Imuyinga, mukumva Imuyinga bari kurira, mukumva Matana bari kurira, Butanyerera bari kurira. Ofete umwe azarira araha, n'undi uri hariya mwikiriza, n'undi uri hariya mwikiriza, n'undi ari hariya mwikiriza. Mugiye kwinjira mu gihe cy'amarira, ku mpamvu z'uko nyine bigomba kubaho. Hama ariko ibyo nibiri kubategurira kwinjira Kanani. Kanani Imana yababwiye, Kanani Imana yabasezeraniye. Ejo bundi nayivuzeho cyane cyane cyane, tarayumvise azanyandikire muherinki yayo, ntabwo nyigarukaho. Kanani mugiye kujyamo kwisuku iteye uko imeze. Nukuvuga rero buno navuga ngo imiryango y'Abarundi aho iherereye hose mvugije inzamba, kandi ndasemereye. Uhereye uyu munsi witegure nk'umuntu mu kwezi kwa 4 kwa 5 uzaba ashobora kujya i Bujumbura. Muzi ko Imana yari yarafunze mu bijyanye no kujya i Burundi ndetse no kuvayo. Mu busanzwe birafunze, kuko bununyura ku kibuga cy'indege bakakwambura cyangwa bakakwiba. Usabye kujya kubaka i Burundi, ibiturire ntiwabona ibyo ubahaye. Ni ukuvuga haracyariho umwuka w'ibiturire, ntushobora gukorana nawo. Haracyariho umwuka wo kwica, nta mutekano waba ufite. Haracyariho wa mwuka wo kwiba, kunyuruza, kunyereza, amangetengete. Na perezida ubwararushye, kandi ari perezida. Niba perezida ataka ko nta mutekano afite, uhagarariye FOMI nawe agataka ko nta mutekano afite, Reveriyani akatangara wagaseka impamvu mutagira umutekano, ni gute rero abanyamahanga bo baza bakawugira, cyangwa bene igihugu bo baba bawufite? Ibyo ni ibimenyetso byose bigaragaza ko igihugu kiba gifunze imbere n'inyuma. Nuko activité muvoma, iyo bakubwiye ngo mu buseruko no mu buraruko imbibi zirugaye,
ni impwempi iba yarahugaye. Navuga rero buno marayika ugiye gukingura imipaka, iyo bavuze ngo marayika akinguye imipaka, nuko aba yuguruye umugisha uri kwinjira, abantu bakawurya bakawunywa. None yavuze ngo arugaye, wowe uhita urebesha amaso y'umubiri ukabona ahuguruye ukinjira, ariko ntiwakora ngo utere imbere, ntiwabiba ngo usarure, nta n'ikintu wakora ngo ugereho, byose birugaye ku mvo z'uko wowe wabonaga byuguruye. Aho unyuze hose rero usanga imbogamizi, icyo ugerageje gukora imbogamizi, icyo ugerageje gukora imbogamizi. Niyo mpamvu ubona n'iby'ibitoro birafunze, n'iby'amahera birafunze, n'ibya diaspora birafunze. Niba bake basinyisha abantu ngo nimusohora aya mahera ku ngufu, cyangwa se hakaba ubusuma mu mabake, bisiguye ko diaspora zashyiragamo imitahe n'abandi bantu icyizere gitakivamo, bakayoboka amabake yo hanze mu bindi bihugu. Ubwo rero niyo mpamvu nari bivuze ngo uhereye muri uku kwezi tuvuze kuri imbere, ingenzi zizaza kuko marayika agiye gukingura umugisha w'imikorere n'imikoranire, kandi mwunguke ibyanyu birindwe. Rero hano ntabwo Sebarundi ari uri bubandanye kubayobora, harimo abarundi benshi bakibaza ngo ese ngo azatorwa. Oya, ntabwo azatorwa, kereka niyiyimika, kandi nabwo niyiyimika yahanwa, yanakurwaho mu masegonda yandi, kandi agakurwaho nabi, noneho bikaba bibi cyane. Ariko nawe nzi ko iryo kosa atarikora, kandi nzi neza ko nta naho yaca yamenera ngo kuko buno hari amaboko amurusha imbaraga ariyo y'ijuru. Ntabwo tuvuze aya reveriyane. Kandi nanone mbatahuze cyangwa se mbamenyeshe ko uyu munsi wa 25 abarundi bose bazaba bafite umucanwa bacaginze. Hari ibyo muzomenya n'ibyo mutazamenya, ariko twarasenze journaliste mwe muyera arahatubereye 5/5 tuzabaha amakuru y'ijuru uko biri kugenda. Hama bose nta n'umwe uzatorwa muri aba bantu muri kubona bagize circulation na za muvoma. Isezerano biragoye kuryinjiramo, ariko Kanani murayinjiramo, biguma byoroha murayinjiramo. Hama musengere Denise Bucumi inkuru nziza ntibamufunge, kandi musengere nkuru nziza Everest Ndayishimiye ntibamugandagure imbere y'igitarike, kuko ibintu byose uhereye kuwa 23 niho bizatangura gushyirwa mu bikorwa, ijuru rigatangira gushyira mu bikorwa imyanzuro n'ubuhanuzi Imana yanyujijemo. Yego, hama musengere Keri, musengere n'uyu mupfasoni w'umupfakazi mama Bucumi inkuru nziza, umugore w'umuhisi. Abasigaye bo nubwo abasengera ntibyava haba bandi, ariko mvuze abo bandi ni abanyene bishi igihugu shetani bakoresheje, nabo bameze nk'abashaka kongera nanone kugisubiza mu kaga. Ariko navuga ngo uhoraho yihagurukiye. Hano rero ntabwo turi kubabwira ibintu bitazaba. Ni 23 z'uku kwezi turimo, mutegere ibigiye kuzaba mu Burundi n'iby'akanya gato, ariko biraba. Hama bamwe muzumva bukeye bapfuye, abandi bazabategera mu mabarabara, amavewe itazahenuka bazayarasa amapine, abandi muzabumva mu bitaro babuze naho bajyanwa mu bitaro hariho hose, abandi bazinyegeza bamara iminsi mu gacerere. Hano rero hari icuka kibi, kandi Imana yaretse cyitwa akajagari. Noneho kagiye kubyuka kamere nk'akabyuye ingunzo. Hama nta bushobozi Sebarundi agifite bwo kuyobora igihugu. Nababwiye ko nge ntamutoye, kandi ninjye utora. Mu batora ba mbere ndimo koko mpagarariye Yesu, no mu badatora ba mbere ndimo koko mpagarariye Data. Ndoprezanta ijuru, ndambasaderi, reprezentare gare mu by'imwembo. Umuntu rero wababwira ngo
ngo Reveriyani, ngo Evariste Ndayishimiye, oya, ibyo byose wapi. Amahoro y'Imana nabane nawe. Harimo abantu bumva ngo nabihanura uku nkabivuga uku, kuriya nyine wowe ubyumvise ati nadomeho avuga ibi, navuga iboya, ibyo nawe bidomeho bivuge kuko ari we wabihawe. Ibyo mpawe ni ibi, kandi nta muntu uhwanirwa ngo yumve byuzuye ibyo bamuhanuriye. Iteka usigarana amatsiko n'icyo nakita n'amadodani na twebwe nuko kuko Imana ikubwiye ngo nguhaye umwana, uhita wumva ngo ese azaza ameze ate, ngo ubwo azaba ari umukobwa ari umuhungu, ibaze. Ukumva Imana nyine yatubwira ngo ni umukobwa uzaba ameze uku cyangwa umuhungu uzaba. Ntabwo rero Imana ibyo bigira. Imana ikubwiye ngo iyi guverinoma yose nyikuyeho, ibyo birahagije. Nzanye ndi guverinoma, ibyo birahagije. Biratangira uku kwezi, bizasoza muri kuriya kwezi, ibyo birabaye rwose. Hama mbandanye igice cya kabiri. Umuntu witwa Yosefu arota inzozi. Yosefu, isezerano rya kera, Yosefu wavukanaga na bene se bakamugambanira, bakamugurisha, bakamuta mu cyobo, akagurwa kwa Potifari. Uyu witwa Yosefu bamara kumugurisha kwa Potifari, akagambanirwa, akajyanwa mu mpimba, yaje kurota inzozi. Ahaguruka yarose inzozi, ageze no muri gereza abandi barota inzozi, arazibasobanurira. Umuririmbyi umwe yaravuze ngo ngunyibutsa za nzozi Yakobo yarose, umbereye nk'urwego rungeza mu ijuru. Ngarutse kw'iyo nyigisho, kubwo buhanuzi, kubwo butumwa, kw'icyo cyigisho cyo kubwiriza. Ubundi habaho inzozi, ijwi, ijambo, iyerekwa. Kubera iki abantu badafite ubushobozi bwo gutahura ibizanwe n'umuruho, ibije biturutse ku Mana n'ibije biturutse kwa Shetani. Ubundi ni mu buryo butatu umubiri wakiramo ibintu. Hari ibiva kwa Shetani mwenyewe, bigusanga mu nzozi cyangwa mu ijwi cyangwa n'ahandi. Yego, hari n'ibiva mu miruho twiriwemo, nabyo bikadutera. Hari n'ibiva ku Mana, nabyo bikaza muri twebwe. Umukristo akaba mu rungabangabo rwo kutamenya gucangura ibyo bintu. Hakaba ubwo rero kubwo kubyitiranya, hamwe amakosa menshi ahita yibonekeza ko uri umwana mu by'agakiza, cyangwa se umurongo wanyuzemo iryo barabara rikakuvuna rikakugora. Mu mvugo z'iki gihe baravuga ngo ugakubitwa iz'ubugingo. Shitani akakunobagura, iz'ubuswa n'iz'ubujuju, bakakunyuzura abadayimoni, kuko babona nyine uri inka, uri impumyi. Mu gihe hari umuntu urota nk'inzozi z'umuruho z'ibibi, agahita akora amasengesho y'iminsi 3, ari gukuzaho ibibi yarose, kandi ni iby'imiruho. Umubiri ntusenzekara ukahanegekarira. Hari umuntu urota inzozi zivuye kuri Shetani, agahita asenya urugo, akanga umugabo. Wagize ngo harya abadayimoni ntibagakoze. Hari umuntu ugira ihishurirwa cyangwa iyerekwa rivuye ku badayimoni, agahita ava mu ishengero, cyangwa se agahita akora ikindi kintu cy'ikigafa, akanga umugore we, ati Imana yanyeretse ibi, kuko bita byitirirwa Imana. Imana iramburiye, Imana irampishuriye, Imana iranyeretse, narose, numvise ijwi, nabwiwe, neretswe. Ibyo bintu byamara gushyika muri wowe, ntubukimenya, ntubukibasha kugira ubushobozi bwo kubicangura no kubivangura, ahubwo bikakuvanga. Hakaba umwaka wose wo kugenda inzira y'ubugaragwa ikakubana ndende, kandi yari inzira ngufi, bivanye kudatahura, kutamenya. Akarorero, hari umuntu urota ingwe, amara kurota ingwe, ati ingwe nayibonye ku mahera, nyibona ku birangantego by'igisirikare n'u Burundi, menya buyigira mu bintu bukoresha ingwe ibaho, niba atari intambwe, intare, Riyo.
muri ibyo bintu ugasanga umuntu ahise avuga ngo arose neza kandi ingwe ni ishyari. Hari umuntu urota inkwavu, hari umuntu urota impene, hari umuntu urota ingurube, hari umuntu urota yoga amazi mabi. Nyine ntabwo nje gusobanura iby'inzozi, ahubwo nje kukubwira ngo eske hakorwa iki, bigende gute ngo umuntu abashe kurokoka cyangwa se gukira cyangwa se gukiza ubuzima bwe. Mu gihe uguye mu kajagari nkako, mu gihe uguye mu kavuyo nkako, mu gihe uguye mu kaga nkako, mu ishyano nk'iryo, harimo icyambere shitani ihita ikora, urota ibintu bibi ugahita uhubuka. Wamara guhubuka kuko iby'imiruho iyo bije biraza, ugakanguka wahagira uturaguzwa, hagahita haza undi mwuka ukubwira ngo fata yibiri, ibintu birakomeye, ugahita ukorokera mu yibiri. Wagera muri bagenzi bawe abana babahanuza ati ahubwo ayo ni make, fata andi yitatu, ntabwo byavuyeho. Ku buryo umuntu bamubwira baturwaye karande mu kwa mbere, agasenga yitatu, akagira n'ahandi bakabyerekwa, agasenga yine, akagira n'ahandi bakabyerekwa, agasenga yirindwi kugeza arwaye igifu. Agasengera aha impwemu mbi abarozi bakayigucomeka, uriya mugabo sigwawe. Wagera hariya shitani kashyira indi sinyari, nabo bakakubwira ati sigwawe. Wagera hariya turiya mugore sigwawe, wakata ahantu nka hatatu ati aba bantu uko bataziranye bose bambwira ngo sigwanjye. Divorce ubwo ikaba iratangiye, shitani akagera ku mugambi wiwe. Ntaho shitani atagira abakozi, ntaho Imana itagira abakozi. Yesu yaravuze ngo muzayoborwa n'umwuka wera. Kutamenya umwuka wera muri wowe ngo akugenge ni kibanza gitoya icyambere umuha. Kabiri ni ukutigishwa, bashumba ntibigisha abantu iby'umwuka. Umuntu abatizwa mu mwuka wera akirera, umuntu abatizwa mu mwuka wera akigenga, ndetse akabikora mu ibanga, mu kinyegero, ndetse agatangira gushyiraho konegisiyo ziwe mu nyungu ziwe. Kugeza ubwo niba rero nta muntu ukuruta mu by'umwuka ukuganiriza ngo ubane nawe ugendane nawe, nunarokoka uzarokoka wumvise. Uzabanza uruhe, ukubitwe, bakumomore, bakupikagura amakofi, baguhe imigeri, donke hasi hejuru. Uzajya kurokoka ariko umubiri wawe warabaye igishenjegeri. Mu busanzwe iby'umwuka nta muntu wigisha iby'umwuka, ariko baraguhugura. Abantu bafite ubushobozi baraguhugura, kandi ugenda gake kuri vitesi umwuka wera ari kugenderaho. Niba Imana impaye imburi saa 9 z'ijoro, ni umuntu wo gutekereza kuva izo saa 9 nkageza saa 12 z'igitondo nkitekereza, nkageza saa 6 z'amanywa nkigaragura karindwi inzozi nagize. Niba ari ijwi numvise, ndi umuntu wo kugenda iminsi 2 nkiri gusiguza iby'iryo jwi numvise. Niba ari iyerekwa nagize, nk'ubu urabona ubu butumwa mumaze kumva, njye mbumaranye iminsi ko ntaje ngo mvuge. Navuze ibindi koko birasanzwe no kwiganirira, nkaza hano nanjye nkavuga koko nanjye mba nkeneye kubaho mu buzima bobohotse, koko agakiza nge ntikamboshye karambohora, nkatera inkuru uko mbyumva, politike y'u Rwanda, politike y'u Burundi, politike ya Kongo, iya Amerika. Donc ndi byose nanjye ndi ibyo ntajyamo n'ibitafitiye umumaro cyangwa ngo mbeshye cyangwa abanye cyanongera. Kenshi na kenshi abantu bagira ko ikibirira ko nibo bantu bagwa mu kaga ko kudatahura, kenshi na kenshi shitani akabagonga. No kuvuga rero niba Imana izaniye message irayiherekeza. Niba abadayimoni bazanye message barayiherekeza, igasa n'abadayimoni nyine. Niba ari imiruho, umwuka w'umuruho gunarangiriraho, ntabwo umwuka w'umuruho nta wuherekeza wundi, ni imiruho nyine. Ariko ibyo byose iyo umuntu ashizweyo, hari igihe aba yarebye amafilime cyane bikagaruka, akabyukira mu masengesho ngo Imana yamusuye. Hari igihe aba mu rukundo, muri copinage cyangwa mu marari menshi, abadayimoni bagaprofita rwa rukundo rw'ikibirira ko bakagukoresha amabi, uti Imana yasuye. Hari igihe shitani nawe agukoraho tageta, akabona uzavamo umuntu w'umumaro, akajya kuzanira abavugishwa batari bo bakuyobye.
cyangwa se bakabona uri n'umwana mwiza uzamutse neza, bati hari amavuta basiga abantu ntuzi yava, ntuzi nyirayo, ntuzi ibiyagenga, ntuzi ibiyakotorora, bakaguhomeka ayo mavuta. Abandi bakabajyana mu masengesho bakubita ibipfusi, bakuzungurutsa bativugishwa, bazungurutsa bativugishwa, bazungurutsa bativugishwa. Utavugishwa ngo wanze kuvuga iby'Imana, ngo Imana izakubaza ubugingo bw'abantu. Ngo hano ngo harimo umuntu ngo weretswe ibintu wanze kubivuga, ngo hano ngo harimo umuntu wahawe message ngo yanze kuyitambutsa, ngo ariko ngo kandi Imana izica abantu. Noneho umurongozi w'umwana uyoboye amasengesho cyangwa ishengero yatangira kubivuga uko, umuntu wese uhumirije, shitani ishobora kukwereka ibitekerezo byawe, bishobora gukurura filime cyangwa video cyangwa zoom naka ikakwegera ukabona ibintu naka. Ntabwo bisi, niba Imana igutoranyije nk'umukozi wayo urabigiramo uruhe ruhare rundi? Niba Imana iguhaye message, ikindi ubwo waba barinda kugukubitira ngo uvuge ni igiki? Imana izi kuvuga, Imana izi utumye, ahubwo uraganirizwa, ahubwo bakakurera. Ni ikosa guhagarara imbere y'abantu ngo abantu Imana yahaye message ngo nimuzizane. Uwo yayihaye akwiye kurekarama, fite message nahawe, umutima wiwe n'ubwenge bwe, imessage igatambuka. Ariko iyo ugize ibyo nakita kombine ngo mwese nimuzane, ubwo harabazana ibyabo, harabazana iby'imiruho, harabazana ibya siyase, ibyo babamo, ibyo birirwamo, ngaho ishengero kirirwa isigura, ngaho icyumba cy'amasengesho kikirirwa gisigura, ngo iby'Imana ngo ibabwiye. Ibintu by'Imana Mwuka Wera niwe ubidirije, ni nawe ubigomba kubiyobora, kandi ni nabyo ni nayo shingano ye. Mugabo biritonderwa, ntawe uhubuka, ntawe ugenda uko abyumva, ntawe uba mu buzima byo biradukotorora, byo biratugenga, ntabwo twe tubigenga. Aho rero niho hantu naringarutse ko abantu b'Imana sahize, abantu bari mu masezerano atari yabo kubera ibintu nk'ibyo byagiye bicanganya. Abantu bari mu ibarabara batazi iyo bava n'iyo bajya kubera ibintu nk'ibyo byagiye bicanganya. Abantu bari mu nzira ibagoye kubera ibintu nk'ibyo batazi iyo byazananye, byahindutse akavuyo, biba akajagari. Ukurera nawe ntiyireze, ukubwira iby'umwuka nawe ntawagira, ushaka ko umugendera ko ntazi n'iyo ava, ntazi n'iyo ajya. Ofete ni ibintu biri aho ngaho. Mwabonye ko hari n'abatoza abana batoya ngo vuga ijambiri, hanura uku, vuga uku. Hari n'ama eglise yigisha indimi za Mwuka Wera ngo senga uvuga sinabivuga nyine. Bibiliya ivuga ngo icyaha cyose kirababarirwa, ariko ucokoza, urogotwa, utuka Mwuka Wera nta harigwa. Umuntu akagenda agashaka uburyo ngo asenga mu ndimi ngo iminota 30 ngo ni kwise ishengero yabo yubatse. Hajya ushoboye kuvuga indimi minota 30, mbahamirize nk'umuhanuzi 30 uri kuvugana n'Imana mu rurimi, wazura intumbi imaze iminsi n'ipfuye. Ariko ikikubwira ko ari icyuka, umuntu usengera mu ndimi nta kantu na gato yakishoborera kajyanye no kwirukana abadayimoni. Nta n'ubwenge woshima bwamuyobora kurokora ubugingo bw'abandi, ahubwo yifashisha amagurupe, abo bari kumwe mu gakipe, abantu bagenda batizanya ibitekerezo. Niba abantu 40 mu rusengero bose bari gusengera mu ndimi zivuye ku Mana za Mwuka Wera, ubwo urwo rusengero ninde utarujyamo? Ko si ubwo hari umunyabyaha waba uhari? Koko niba nge shobora kuvuga ururimi rwa Mwuka Wera, nubwo Imana inampaye iminota 4, nubwo yabitanga rwa Mwuka Wera, ariko kuko harabavuga iringara, igiswahili, igifaransa, icyongereza cyangwa n'izindi ndimi zo mu bindi bihugu, noneho wowe ntutahure, ntusobanukirwe, ukabyita indimi z'Umwuka Wera. Petero wuzuye Umwuka Wera bagahabwa ururimi, hihanye abantu 3000 umunsi umwe, kandi abo bari bafite amashoka n'amapiki baje kwica, abo baje kurimbura intumwa n'abahanuzi. Murebe umusaruro byagize. Twebwe rero dufite eglise irimo abantu
zo zari intumwa 12. Dufite eglise irimo abantu 40 bose basenga shakara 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 shakara, bakavuga 30 karangira, 50 karangira, isaha ikarangira, abantu bari mu buvugishwa. Ibintu ni hatari. Ibyo rero ikikubwira ko ari ikinyoma cyambaye ubusa, shetani ugenda ahagaze uzimiza ishengera akazimiza itorero. Abungeri barwanyije umwuka wera ntibemera ko duhanurira ku ruhimbi, hasigara twebwe babuze uko bagira, yenda se babona nka jyewe babuze aho bahera. Ariko benshi barabarimesha, abandi barabafunga, wajya guhanura bakagufata umunwa bakagusohokana bakakujyana inyuma, wajya kuvugishwa batize kubanza uvugishwe hariya mu cyumba mu gikari, tumenye ibintu uri kuvugishwa, tubyigeho tubikontorore, ejo utazavuga ko mushumba yasambanye imbere. Donc bo bagwana no kugira ngo utabasenyera ishengero, bagwana no kugira ngo utabakuraho abantu, bagwana n'inyungu zabo babona muri iyo eglise. Ariko ntibarwana no kugira ngo abahanuzi batavangirwa, no kugira ngo abahanuzi baguma ari abahanuzi. Ntabwo ari yo ntambara abashumba barwanye kugira ngo tugume turi mu murongo mwiza. Ababungere barwanye intambara kugira ngo tudakundwa n'abakristo, kandi birava ngo umuhanuzi abafite igikundiro arakundwa. Nanjye ndakundwa cyane rwose. Rero ishengero ko imaze gufunga inzira n'umwanya wo kwiga no kwigishwa, byaje kutubyarira akaga ko kwiyobora no kwigenga, ari nacyo kira abantu banyuzemo. Bamwe baravangirwa, abandi birabarenga, abandi birabajabuka, bamwe bakuramo n'ibisazi. Mwabonye ngo witwa indaya ya Yesu mu Rwanda, mwabonye ngo ababonekewe, ngo aberetswe baze biyabo. Abantu bose bagira ibintu bamigurumiko, iby'abapfumu iby'abasenga ntibyisepara, ahubwo bihita biba populaire. Mu busanzwe rero Eliya yayoboye ikipe y'abana b'abahanuzi, Elisa akaba mu ikipe y'abana b'abahanuzi. Imana ihagurutsa abana 80 b'abahanuzi, ariko harimo umuhanuzi umwe, harimo n'ubushejwe kubarera, kubayobora, kugira ngo bidateza akaga. Nkusabiye rero mu izina rya Yesu Kristo gusobanukirwa ibiva ku Mana Data n'Umwami Yesu n'Umwuka Wera, nibiva kwa shetani nabyo bisobanukirwe, ubirwanye utiriwe. Yesu yaravuze ngo nta kizaba ntababwiye nzabaha imburi. Ubwo ibivuye kwa shetani baratuburira, ibivuye mu ijuru byiza tukabishimira ko ari ibyo twenda gushyikamo, cyangwa se kubona nk'ubu dufite isezerano ryo kujya Kanani. Iby'imiruho ubitesha agaciro, ukabona ko ari intege nke wiberamo. Koko kenshi na kenshi iby'imiruho bigutera koko waryamye udasenze, umunaniro mwinshi, ibibazo byinshi, akaga kenshi ugahita urambarara, noneho shitani gahita izi kaguhingura n'ibyigomba ikoresheje ibyo bita umuruho. Uyu munsi wa none rero abantu bakwiye kuba maso, koko Mwuka Wera niwe tara, niwe rumuri, n'iryo barabara ridushyikana iyo tujya mu ijuru n'i Kanani mu masezerano. Mwami Yesu turagushimiye, niwe mwigisha mwiza kandi mukuru, ni wowe muyobozi, ni wowe usumba byose, ushobora byose. Uduhaze, utwuzuze Mwuka Wera wo gutahura no kumenya. Indogo bimenya shebuja, inka ikamenya urugo itahamo, natwe dukwiye kumenya Data. Intama zawe zirakuzi, natwe dukwiye kukumenya, kandi nawe urazizi kandi uzifite mu gipfusi. Rero turakwinginze, urujijo n'urungabanga abantu barimo benshi batandukanye, ubabere umukiza n'umurengezi w'ubugingo n'umubiri. Amen. Salut, ciao ciao, shalom, shalom.